Niwo ntabwo watojwe, urukumva rero. Ubundi ibibaba twigeze kuyinywera nuze piriya kwa Muserebende epfo iyo muri Banyahe, urahazi, umanutse kwa kundi akirafasha. Oya da. Gerageza, gerageza urebe. Oya. Twebwe umuyaga, reka mukinge. Ubwo naherukaga muri What type of plane is that? Manzi ukagonga wakira. Mani, wamanza ugacoma mani, ukagera kuri ako gacipa umuntu akamanza akayegeza mwa. Nawe uri gutaragurika cyane, uri kurenga cyane, uri Hano umuntu kwihuta. Amaze agasaha kose nyiri soba, reba mani, gira ubu Eh, niwe ufite ndi ako kureba gacipa. ibizungerezi we bya biri ariko Mani, reka. ntabwo mperutseho bro. Twazinduka. Shonesha ariko. Mvuye muri Amerika mu kanya, mvuye mu Bushinwa, noneho mbona ni cross, arambwira tuzi ikintu bakora ngo bagira gutya wa muswerere, nyingira ikote nkwereke, kinga ikote. Manzi ukiyewe. Are you playing? What type of plane is that? Mani, njyewe ntabwo cyafashwe kino kibaba mu ngero mani, umanza undasire. Ndagaswingigi none. Uri kuzineza, namanze nishyirireho. Bombo kara. Mwese wowe wanyingiye. Ubu ndi kumva amajwi gari kugenda mu gahanga gakaranga inyuma iyi ngiyi. Eh, uracyari umunyarwanda. Uri kunyingishiriza ku kaboko. Nanjye reka ndi kubona bitari kugenda cyane. Akira. Ka kantu nasetse Akira, ngingi mwana. ntago kari kuza. Wagira ngo rino baba ariko ni pirate. Ni pirate mukanya kinyota noza aragwanye ko nibwo urabona. Aya mwana- Karuza bantu tome. Itonde ariko ubu urabanza ugakingaho ikote, iyo udakinzeho ikote iyi soro ajya ni seriyo, ni seriyo. Soriyo. Soriyo ishyira vuba. Ishushanyijeho umuntu w'umutuku. Eh, ni uw'umutuku. Ndi kubarebaga abari icyatsi. Yodo. Muto ntabwo biri kugenda. What type of plane is that? Ndi kubona igikamba cyanjye kiri gushiragamo kandi hano biri kuzima kubera umuyaga gwa hano. Ubu turi kugenda. Nawe uri twitaraga. Gonga. Nawe wabaye ikijokeri, nturi ikigarashi, nturi icyondi, wabaye iturufu. Noneho nyine kongeza kuri ako gacipa umuntu amanza arebe uburyo ki yamanza akajya horo. Ariko iri ni ibati ry'umusaza. Mani, manzi. Ndi kuribona. Uri kundaburiza. Uri kundaburiza mani. Erega ndi gucoma nkikanga naguze amabati. Mani, uzi ko wahari bino bintu ni ibipirate mwa. Wabona ari ifu badupfunyikiyemo tu. Ehe ehe, aragakoze cya kintu rero mba reka dukongeze. Dore umwana turi kubona intambariza wageze mu isaro kuri wacu. Tutarahuguka, ntabwo twabikoraga cyangwa ubu dufite umutekano, twaribohoye umusaza arayobora. Umva, reka mubwire. Ariko agufasha aragukwega akakutwikiriza nk'uko biri kutwikiriza agacana, ubu uri kumva biri kuza mu gahanga inyuma iyi ngiyi. Ubu muri iyi minsi turi kubaga. Ehe. Fire today. Injagare time. Ari kuberamo intambara wa kintu. Noneho ejo ufite ababyeyi? Ababyeyi banjye se mari, ababyeyi banjye buriya nkwiye ikibaba mba nababonyemo ibyuki. Rubona kinyoteranya none n'amagi 20 guteranya 20 ni 15 kuri 45. Reka dusangizanye ubundi, reka dusangizanye ubundi ikibaba cy'umuntu. Usuwe. Ubu ndi kubona dutuye mu karere ka Rwamagana, Kigali. Twimutse mwana, twimutse, ubu twageze muri Amerika kwa Rick Ross. Inzira zose turimo kuziba. Lil Wayne ndamwemeraga cyane. Lil Wayne buriya ndi kumureba akaguye. None hari ukuntu nabona ku binyamakuru, uri kumva? Uri kubaga ikijokeri ntabwo Manzi ariko gonge wa kintu. Ariko ntabwo ndi kureba neza. Hari ukuntu nabonaga noneho. Uri kugira ngo amatwi nk'aya goti. Mbona amazuru ari gukweduka bari nawe ndi kukubonamo wabayemo nk'intama. Kamanzi nongere nishyirireho mwana mu kanya mwana ndakunokwesha. Uyu munsi nawe na Museveni 7:00 z'amanywa. Museveni, president of Uganda, Rwanda je convoqué ejo. Ariko mwakomana iki ngiki kirimo gupfa. Ariko rero bo baguhaye ishindagazo. Man, nanjye iki kibaba sinzi ukuntu kimeze, bro. Ahubwo reka mwereke cyane impamvu biri kuzimaga. Ndi kubyibukaga cyane rwa rubetezi ruri kutwikirizaga, urwo neza. Manuka hariya hepfo, urabona icupa ryari ribara uranibisa umusaza. Turafika ku mugoroba zari zimeze nabi ngo zakubitaga zikicuye. Muri iyi minsi polisi iri gukoraga cyane. Ikoce hepfo aho ngaho, uzane urwa rubetezi, uzane urwa rwamaye, nkwereka ngo turajwigirize. Noneho karakora. Karakoraga cyane. Ehe. Nyaruka tirimuka wowe gusa sigira ntuza. Kirafasha. Nyaruka. Umva ndugu we sha mwana ko gukura repfo ndakabuze. Ngo iki? Ndakabuze mwa. Shabuja nubwo narifekaga ngo ni ifu. Yandibutsa rero. Reka mubwire, nari ndifite bwikote. Nawe usenya ku mutwe. Yesu we. Kari gukora. None reka mubwire, ubu ndi kumva duteye Nyacyonga, Mayagiro. Muri ndi kumva akantu mu gahanga, inyuma iyi ngiyi kari gushinga. Noneho riri kutwijigirije cyane. Ushyize ikibaba hasi uri kumva, noneho mwana uri kumva nanabika mu ikote noneho. Yego sha. Manze ndambike hasi, manze numve kuri uwo Yesu mukuzo. We. Ariko ubundi Congo Brazzaville, Rwanda Kigali, Kayonza. Mombasa. Mombasa, Tanzania ya Kirundi na kusisimana na wewe na Uganda na kufreshi na Chibaba na Tanzania wakununi na wakununi mzuri na kufreshinga. Muzura ya sana. Mzuri ya sana. No kubombaride. Na kinyoteri, na kinyoteri kumuchapeshi tukamujwigiriza na kusima ntabwo igitera ku bwaku ntabwo tujya tukubitwa. Ibintu Kereka mubwire none. Oya, ntabwo ugitera umwaku. Nabaye uwundi wundi. No present. Muzuri ya kusima na mwaku tukatera ku mwaku. Niko sha. Re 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 re. Najyaga kubona nkabona umwotsi uri kuzamuka, nkavuga ngo sinzi ahantu hahiye, sinzi ahantu hahiye, sinzi ahantu hahiye. Kumbe izi ngegera nizo ziri kunywa itabi hano. Sha. Kamanzi nko kwa Umva, bose. Eh? Mwabwa kimwe. Akiranya kuba. Ibi ntabwo muzi ko ari ibiyobyabwenge sha. Akiranya kuba aho icyo ushaka ndakimenyaga cyane bazi kubitaho gusa sha. Ujye muri mabokara turakundana cyane. Ibi ntabwo ari ibiyobyabwenge. Ibi ntabwo ari ibiyobyabwenge. Oya. Ibi ni Kumbe Ya. Kennedy. Ni ibiyobyamasaha. Twabaye abandi Ibibagira. bandi. Mwe muraza mu biyobyabwenge hano. Twahindutse. Papa. Ubu njyana kubera ko twahindurije. Noneho papa ndi kumva uri kushima hogeza. Mwangagera. Ntabwo biri Reba hano bari gucumba, ndavuga ngo. No vieux. Twumvikane ku ibaba ryanjye nakuvunira. No vieux. Kuwa gatanu nize Kiswahili. Kiswahili na kusema na virunga kwa Yaswahili biki? Giswahili biki? Kandi ibyo bintu vuba vuba. Zimya. Reba ubu cyari gihiye, dore iki ngiki. Puh! Zimya we. Gicosho gusa. Nakuvunira wewe. Eh? Uzuwo. Nane soni. Ibi ni Nageze mu Burundi. Ibi muzika ni ibiyobyabwenge. Nageze mu Burundi. Jesus! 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 Cisha urebe. Manza. Dore hano vuba vuba. Mane Dore. zana mane abaneza mane waretse kuruteza ibisiga. Nane soni mwebwe. Areka ubu buzima kwa muntu azabona amatara. Ceceka unyewe murabisobanure. Igira hepfo mwangegera. Ego sha. Ubu koko ubu umuntu abyara ibirara, ari iki gikuru ari iki gitoya, mwese ni ibirara gusa. Mane kanguraga wakintu. Uyu munsi nabaye mukuru nakoze. Utongera gukora ku kiyobyabwenge nkakwereka. Areka imyota iranye. Nta n'isoni. Umva viye imyota iranye. Utakiri guseka iki? Navutse 2024. Hajya. Utangira kusakuriza. Utangira kusakuriza vuba vuba. Ndi kukureba. Ceceka. Ceceka. Ntihagire umuntu ujya kumvugiramo. Niba ari n'itabi riri kubongoza. Data bukwe. Acha ni cyari data bukwe. Muri kumfata. Iwanyu muraho. Muri kumfata. Ubundi. Reka mbareke. Ahubwo. Papa rero twari twize inama. Utongera gukora kuri iki Ubu kiyobyabwenge. kumva wowe n'umugore wawe muri kugaruka iwanyu tugara amategeko nkawe, natwe tugasigara iwacu. Uri kunyumva neza? Ndi kubyumva nanjye. Subiremo kugira ngo ubyumve, ubishyire mu gutwi. Yego di. Ubu twahindutse isura, turi kugenda muri escalier, twazamutse none kano kanya. Yego di. Mu kanya muye na Ikibazo. Yesu arababwira ngo Ariko sha. Ni ibiki mwanyweye ibiki kujya muri kuvuga ibyo musha murangi njyewe muracyanyibuka neza cyangwa mwaranyibagiwe? Ari ikibazo ahubwo inzoga. Mwaranyibagiwe. Mwaranyibagiwe. Ntabwo ahubwo izina ryanjye. Hajya witwa. Mwaranyibagiwe. Mwaranyibagiwe. Basigaye banyita Nzamukuringa, Nzamukuringa. Mwaranyibagiwe. Numva uri kunyegera. Mwanywe mwaturi tajyari muri kunywa inzoga, muri kunywa ndi n'amatabi. Ko nari nibereye mu yindi si, ntangiye kwibonera ibintu by'ibyaha. Urushyira rukuvuza ubuzima burya n'abayobozi. Mwe muratinyuka mukanywa ibiyobyabwenge sha. Nari ndariya hirya mu Reka mwaka. nkubwire. Ceceka sha. Amategeko yanjye. Ceceka ntiwajya kumvugira. Jya muzima, jya nabaye muzima, ubu turi kuganira, ubu turi kumvikana. Urabona umuntu yari yibereye ahantu heza. Nababwiye ngo nari ndarejya mbona hano hatangiye gucumba, nawe reka njye kureba ahantu hari gucumba icyabaye mazima. Kumbi ni mwebwe muri gutekera ibitabi. Eh, kandi uyu nguyu yitwa nari nabikubwiye. Eh, yari Uyu wabizanye. Mushaka kuzarwikira inzu sha. Iya, kubera ko bakwirukanye ku kazi nawe muzera katukubwiza ukuri. Gabanya amagambo. Ziriya mpungura bavuze ngo duteke nizo twari dutetse. Eh, Nta bindi. Nta bindi. Dusanze ntabwo tubizi. Sawa sha. Rero buriya ngiye kubakubita, nongere mbakubite, Oya da. nongere mbakubite ku buryo nta muntu nigeze mbyara uzongera gutekera ikintu cyitwa itabi, noneho ukabitekera ukiri no mu rugo rwanjye. Reka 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 reka. Reka navutse 2024. Wamaze. Imyaka 28 kuri Wamaze. Karacyacumba. Eh, karacyacumba. Karacyacumba. Shwikiriza ariko. Ariko umva akantu abana bajama baba barakurusha. Sawa sha. Buriya izo mwanyweye zose zirabavamo, niba ari bitabi muraje mu mbona. Reba ariko. Mbese umusaka ari twe twaguhaye icupa. Kutadusubije. Utadusubije. Iwanyu. Ariko wabyaye neza. Buriya wabyaye abahungu bazima. Akanda kanywa nimugoroba ndaje mbere. Ugiye kungukira mu byacu. Akanda kanywa nimugoroba ndaje mbere. Sogongeza baguhaye. Oya, reka nkashyire ku ruhande njye mbereke mbakosore ubundi. Eh. Kubyara abantu b'ingegera ibyo ngibyo. Shyira ku ruhande uzukubita. Mutaza kukamena muraje mu mbozi. Uzi icyaka afite. Niko sha. Shyira ku ruhande uzukubite. Turamenyesha. Nuko. Kubite wowe gusa. Sobanurira. Wowe wize ryari kugenda ucumba mu kanwa? Wize gucumba mu kanwa ryari? Reka nkubwire. Urambwira iki? Mbwira igihe wigiye gucumba mu kanwa. Kwa gatanu, isomo rya nyuma twize. Mwarimu watubwiye ngo Twize yuko ceceka, twize yuko twize amasaha, noneho Ceceka, ziba. Amasaha. Twize amasaha. Amasaha. Amasaha 83, ntabwo ikiri 60. Hindura munwa, hindura munwa, hindura, hindura. Kubita. Ntabwo nize amasaha, twize yanyu wenda byibagiwe uri gukora biri gutanga mu gahanga bikareka inyuma y'igihe. Tata we, reka mwereke, twize nuza, twize nuza we, twize uko ndabyibutse. Ndakubona ngo mbwira, ninde wakwigisha kunywa itabi kugira ngo ucumba mu kanwa? Twize mara kabiri, kukuba kabiri ni gatandatu. Ayiwe tata we, ayiwe, ayiwe, ayiwe tata we, ayiwe tata we, ayiwe. Narabikubwiye ko kujya kwiga, ubu njye Ayiwe, ayiwe. ahugutse kano kanya. Reka mwereke, ayiwe, reka mwereke, ayiwe tata we, ayiwe tata we. Kubita. Reka mwereke, amategeko, ayiwe tata we, ababyeyi ntabwo bagihana abana gutya, babwire. Ayiwe tata we, ayiwe tata we, tata we. Ubu mbaye muzima, ndi muzima pe, ntabwo natomye. Ubaye muzima? Mbaye muzima, Yesu we. Genda ujye inyuma y'inzu, ndagusanga hariya. Mbaye muzima, we Yesu we. Uretse gato nkubwire. Wewe ngo aya wumvaga biracyakurimo, biracyakurimo, ngo inzoga ziracyakurimo. Ntabwo nzajya kunywa ibiyobyabwenge, ntabwo nzajya kubinywa we. Inzoga ziracyakurimo. Zamvuyemo, zamvuyemo, zamvuyemo. Hengura umusaya, hengura uno musaya utuma ugenda ujya kunywa amatabi sha. Ni inkuba se. Mwangegeramo sha, ndababwiye ngo najya nungarukira mu rugo nta n'isoni mwebwe, akanda kanywa ndyamye sha.